Inshuti za Digital Encyclopedic Tech Limited, twagarutse mu biganiro ku misoro. Uyu mwanya tukaba tugiye kwiga umusoro witwa ngo umusoro ku mutungo utimukanwa ugurishijwe. Twize umusoro ku mutungo utimukanwa, uriya musoro usora buri mwaka usorera ikibanza. Twiga umusoro ku bukode bw'inzu zubatswemo aho ngaho mu gihe zikodeshwa. Uyu munsi rero tugiye kwiga iyo nzu cyangwa se ubwo butaka uramutse ubugurishije, hari umusoro ubazwa. Mbere y'uko mujya gukora mutation kwa noteri wowe n'uguze, hari umusoro ubanza gusora ku mutungo utimukanwa ugurishijwe. Uwo musoro bawudekarara gute? Reka twinjire muri système twihuse. Uraza ugafungura browser ukoresha. Ngiye nkunda gukoresha browser ya Chrome, ushobora kuba ukoresha iyindi, iyo wakoresha yose biremera. Uraza rero hano muri search ugahita wandikamo local, ni localgov.rra.gov.rw, ugakora enter, ako kanya ugahita ubona kano kantu. Yes, uraza ugashyiramo password, ugashyiramo TIN number, ushyiramo TIN number na password yayo. Iyo wayibagiwe, urabizi ko uhita ukanda hano kuri "wibagiwe ijambo ry'ibanga", bakaguha irishyashya. Uhita ukanda hano kuri "injira". Wamara gukanda kuri "injira", tukaba tujemo hano, ugahita uza hano handitse ngo "imenyekanisha", ugahita ujya hano ku musoro ku mutungo utimukanwa ugurishijwe, ukahakirika, ugategereza gatoya, bakaguha fomu yo kuzuza. Yes, iyi fomu yacu iyo imaze kugera hano rero, ikintu bakubwira kuzuzamo ni ukuhita ushyiramo UPI y'ubutaka ugurishije, ugashyira hano kurishakisha, ugahita baguha imyirondoro yose iboneka kuri iyo UPI. YouTube yatubujije kwerekana imyirondoro runaka y'ibintu runaka, niyo mpamvu tuba tuyihishe muri, nta kindi twayibahishamo. Hano rero uhita ushyiramo hasi nomero y'indangamuntu y'uguze, ugahita ushyiramo amazina ye, ushyiramo amafaranga aguhaye. Igipimo cy'umusoro ni 2.5% y'ayo aguhaye, ugahita ukanda kuri calculate. Wenda reka twandikemo ko aduhaye 12,500,000, sibyo? 12,500,000, duhite dukanda kuri calculate, bahita batubwira ko turi busore 187,500. Uhita ukanda kuri "ohereza", ukanze kuri utu tudomo uvive utikinze muri utu tuzu tubiri, then ugahita ukanda kuri "ohereza", risiti igahita isohoka, ukagenda ukishyura, mukajya kwa noteri, ubundi bakaguha amafaranga yawe ukitahira. Muri ubu buryo rero badekarara umusoro ku mutungo utimukanwa ugurishijwe. Biroroshye cyane cyane cyane, buri wese yabasha kubyikorera. Dusigaje umusoro umwe rero ku misoro y'imbere mu gihugu, tuzigisha ejo, umusoro wa PAYE. Ntuzagucike nawo. Mwari muri kumwe na Horike, bye bye.